njyewe ikintu nsaba ndasaba kurenganurwa kubera yuko n'igihe kitari iki ngiki niwo mugabo wanjye yataha ashobora kuza akaba yamutega n'urumogi cyangwa akamuzana n'uwo mufuka w'amabuye dore ko nyine afite kampani ugasanga bamukatiye n'imyaka 7 cyangwa 10 icyo njyewe nkasaba uburenganzira bakansubiza amafaranga yanjye kubera ko nta numva umuturage afite uburenganzira bwo kuba yagendana amafaranga kandi nkishinganisha kubera yuko ashobora no kuzaduhemukira. Uyu ni Mutesi Clementina, akaba ari umugore wa Bucyana, aho batuye mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Kuri ubu arimo gutabaza inzego zitandukanye ngo abe yabasha kurenganurwa ku cyo yita akarengane akorerwa n'umuyobozi mukuru wa kampani ya Gariko ikora ubucukuzi bw'amabuye muri uyu murenge. Akarengane avuga akorerwa ngo akaba ari uko yagabweho ibitero na nyiri iyi kampani, bakaza bakamusaka we mu nzu ngo bakeka ko yabagura amabuye aturuka muri iki kirombe ngo kandi abeshyerwa. Iyo kampani buri munsi ihora inteza umutekano mukeya. Bwa mbere baje hano baza kudusaka ngo ducuruza ngo amabuye tutabifite icyangombwa, baraza baradusaka. Baje kudusaka ndamubwira ati wowe ntabwo wemerewe kunsaka kubera ko nta cyangombwa ufite cyo kuza kunsaka, afata imodoka ye. Uwo mugabo uhagarariye iyo kampani yitwa Filipo. Ubwo birangije afata imodoka aragendeza na polisi, yazana n'abadaso, yazanye imodoka yuzuye. Baraza baradusaka, amabuye bansaka mu nzu ebyiri hose, bagafata imyenda bakajugunya hanze, matora barafata barajugunya, n'imyenda y'imbere yose bakajya bafata bakajugunya. Amabuye barayabura. Ntabwo byaciriye aho ngaho. Umugabo yashyizeho abantu bakajya baza no kuturarira, nabyuka nkasanga abasekirite ba kampani nkasanga bari hanze. Buri munsi uko ngiye bakavuga ngo tugura amabuye, biza kurangira afashe umukozi we amuhereza amabuye, atega umugabo wanjye ari mu nzira arimo agenda, aramubwira ati se wampaye lifti, undi amuha lifti, akigera imbere agitera intambwe ebyiri, abasekirite ba kampani bahita bamwitambika kuri moto, bamwitambitse umugabo wanjye ahise yikubita hasi. Akimara kwikubita hasi, wa wundi bari bohereje kugira ngo mufatishe kuri ayo mabuye yahise yirukanka. Umugabo wanjye baramusigarana baramukubita, ubu ngubu nta nubwo abasha kunama. Bamaje kumukubita bahise bamufata bamushyira mu modoka y'uwo mugabo ngo ni Filipo ufite iyo kampani. Araza ageze kuri kampani ahamagara imodoka y'umutekano iraza imujyana kuri polisi. Bageze kuri polisi ngenda akomeza ndabikurikirana ngo numve ukuntu bimeze, numva yuko nta mabuye bigeze bafata nanjye. Ubwo byarangiye asabye polisi yuko ngo umugabo wanjye bagomba kumujyana i Gikondo kubera yuko ngo najya mu rukiko azataha. Akomeza avuga ko yishinganisha ngo kuko isaha n'isaha ashobora kuzagirirwa nabi n'uyu nyiri iki kirombe Ndagije Imana Jean Philippe. Yambwiye ko nta hantu nshobora kurega ngo bikunde, nta hantu hamwe nshobora kujya kurega kubera yuko ngo barakorana ngo kandi ngo barabizi neza. Ubwo narebye nsanga nta handi koko najya kurega. Iyo umuntu yaragiye kuri polisi agatanga itegeko ngo umugabo wanjye bamujyane i Gikondo, numvishije nta hantu nshobora kujya kuvuga ngo byumvikane, kandi n'uwo munsi umugabo wanjye bamukubita gitifu w'umurenge ngo yarahageze ngo ahita yongera aragenda ntiyagira n'icyo avuga. Ubwo rero ndasaba kurenganurwa kandi nkishinganisha kubera yuko ashobora no kuzaduhemukira. Ku murongo wa telefone tuvugana na Jean Philippe Ndagije Imana, yavuze ko ntacyo yakagombye kubazwa kuri ibi ngo ahubwo byabazwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Urumva ibyo bintu mwazabishinzwe twasobanurira ababishinzwe gutwaraga ni abandi abagize uruhare mu kumufunga bagasobanukirwa uko byagenze ibyo byose. Kuko ubu uyu muryango waragaragarije ikibazo ubuyobozi ngo bugaterera agati mu ryinyo, twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali Bwana Ntirushwa Christophe, avuga ko uyu mugabo Bucyana impamvu yajyanywe mu kigo cy'inzererezi cya Gikondo ngo ari uko yakekwagaho gukorana n'abajura biba ibyo bibyo bakaza bakabimugurisha. Hakwibazwa impamvu yaketsweho gukorana n'ibisambo ari icyaha gihanwa n'amategeko akajyanwa mu nzererezi bikakuyobera, mu gihe uyu muryango unavuga ko ubwo yakubitwaga n'abazamu ba nyiri iyi kampani bahagarikiwe na shebuja yambuwe n'amafaranga 200,000 kuri ubu ngubu nayo ngo akaba atari yayabona, icyo asaba ko ubuyobozi bwo hejuru bwakagombye kumutabara. BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge, Ndindahiro Valensi Papi.
Aba baturage batuye mu mudugudu wa Gakiri bavuga ko umuyobozi w'uyu mudugudu batuyemo ababuza uburenganzira ku byo bagenewe, dore ko bavuga ko bashiduka imyanzuro yarafashwe, ibi bakabifata nk'akarengane. Nk'ubu hari amafaranga yaje mu mudugudu, yagiye ahabwa buri mudugudu hose, ayo mafaranga yarasohotse. Ariko nubwo yasohotse, twatunguwe nuko nta nama twigeze turemerwa ngo dutoranye twebwe abantu bahabwa izo nkunga kandi banazikwiriye. Tugiye kumva umuryango w'umugabo witagahuranye, niho hazengurutse inka, nibo bahawe. Ariko ayo mafaranga nanone nimo yongeye aragaruka. Nta kintu na kimwe bigeze baba. Ubu ubwo kuva icyo gihe abandi basaza babaha agafaranga bakajya bajya bacaho bajya gufata kintu, nta n'urubiya nigeze mbona. Ubu ndaho ngaho ndirira mu myotsi nka Bakame, ahubwo nkwiriye gutabarwa na Leta. Njyewe Kayimana uyu nguyu tujya tuvugisha ukuri, umuntu aratorwa agahabwa inka mu bintu bitazwi, amafaranga babahaye amafaranga numvise muri icumi bavuga ngo batanze ibihumbi 814, ayo mafaranga bageneye uno mudugudu. Ariko abantu bahaye ayo mafaranga, nta muntu n'umwe yigeze utorwa mu uyu mudugudu, yagiye ashaka abantu b'inshuti ze yishyiriraho. Ndabivuga njyewe nawe nyine. None ngaho mbwira, uyu muyobozi ku buryo agiyeho bavuze ko abantu bagiye gutorwa nyirizina batorwa mu banyesibo. Abanyesibo twagiye ku kagari ntabwo twigeze tumunoma, ntabwo twigeze tumutora, yaranumwe. Ni ukuvuga ngo hari inkunga ziza zireba umudugudu n'abaturage bo muri uwo mudugudu. Ariko ikibazo twebwe abaturage tujya tugira, hari igihe izo nkunga ziza mu gihe twagategereje ngo habeho inama abaturage bavugirwe mu nama bari buhabwe izo nkunga, twebwe tukumva ngo hari umuturage wagenewe inkunga, hari undi muturage wagenewe inkunga, tugategereza se ni iyihe nama yakozwe abaturage bahari ngo duhitemo abagahawe izo nkunga. Iyo ugiye kureba usanga niwe ufata urutonde rw'iwe akarwitegurira. Muri uwo mudugudu ukuntu biteye, hari igihe bahamagaza abaturage bakaremesha inama, ariko twebwe ntabwo tubona. Twajya kubona tukanama no kudusomera urupapuro ngo murebe kanaka na runaka na runaka, ngo abangaba bafite gahunda y'ibizaza, bikadushobera twese abaturage twese, tukayibwa aho babikoreye tukayoberwa tukabura, nta n'inama yabayeho. Ku ruhande rw'uyu muyobozi w'uyu mudugudu, mu magambo make avuga ko akari agatsiko kayobowe n'uwitwa Jean Claude gakomeje kumugendaho, agira ati: "Sanze sa Jean Claude na gakite k'abantu bangaye bakuba bakomeje kunganya na nyine n'ibyo bavuze byose byangezeho ndabimenyana nyine, ubwo wandi barishyize hamwe n'akazi kabo, Imana niyo nkuru. Niba ashaka kugira ngo wenda afate ubuyobozi ntabwo ufatira." Aba baturage bo icyo bisabira ni uko barenganurwa, ndetse byaba ngombwa bakaba bafashwa kwitorera undi muyobozi. Turasaba ubuyobozi kugira ngo budufashe buturenganure hagati y'ibyo ngido. Twebwe turasaba inzego zo hejuru yuko zaturenganura, byaba ngombwa agakurwaho hagashyirwaho ababishoboye. Turasaba ubuyobozi kuba twakora ubuvugizi, hanyuma bamaze kudukora ubuvugizi, hanyuma bakaza nyirizina tukituranya nyirizina ku mugaragaro uwo dushaka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Rugenga Manzi Steven avuga ko umuyobozi ugaragaje imyitwarire mibi, umwanzuro atari ukumwirukana ahubwo ari ukumwegera akaganirizwa, ndetse avuga ko we ku giti cye agiye kwegera aba baturage akabakurikirana. Iyo umuntu agaragaza imyitwarire mibi, icya mbere si ukumukuraho, icya mbere ni ukumwegera bakamwereka izo ntege nkeya cyangwa imikorere mibi yiwe, akabikosora, atabikosora ubwo akagirwa inama yo kubivamo, akaba yajya gukora ibindi. Nk'umuyobozi w'umurenge ngiye ndahigira, ngiye dufatanye n'abayobozi dukorana tumenye uburyo abantu bashobora kuba gahunda nziza z'igihugu, urumva nka gahunda ya Girinka, kugira ngo umuntu agenerwe inka hari komite ya Girinka. Nibyo nakubwira ngo tugiye kubikurikirana kandi mu maguru mashyashya, kugira ngo tumenye ikibazo rwose, uburyo uwo muyobozi arimo kugaragara mu kuvanga gahunda zitandukanye kugira ngo agirwe inama. Gahunda y'ibikorwa bigenerwa abaturage mu midugudu ifite umurongo ikurikiza, akaba ariho uyu muyobozi yakomeje avuga ko umuturage bazasanga yarahawe ibyo adakwiriye azabyakwa bigahabwa ubikwiriye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.